nongeye kubasuhuza mu izina rya Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Uburere Mboneragihugu no mu izina ryanjye ndabasuhuza banyakubahwa mwese muri hano mu ijwi rya Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Uburere Mboneragihugu. Ndabashuhuje kandi mbazaniye ubutumwa bw'iyo minisiteri. Nk'uko mwakomeje mubivuga, dufite umukoro ukomeye cyane w'igihe tugezemo. Yabivuze Dr. Eric Dushabandi, tugeze mu gihe muri phase runaka ya genocide. Abayiteguye baba bafite amafezisi bagiye bategura, ibice bagiye bategura bigomba kunyurwamo byanze bikunze. Yabikomojeho kandi ndibaza ko mwese mubizi. Iki giciro tugezeho kirakomeye cyane, kirakomeye kandi tugomba kugitsinda. Ndavuga ko tugomba kugitsinda shimira leta y'ubumwe. Uriya mwana watanze ubuhamya yakomeje avuga ati nuko leta y'ubumwe iranzana, nuko leta y'ubumwe iramfasha, nuko leta y'ubumwe sanga ni nziza. Ubumwe bw'Abanyarwanda ireba kure. Nongeye kugaruka rero mu gushimira, mvuga ko nayo ari iya mbere tugomba gushimira leta y'u Rwanda irangajwe imbere na nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Dore yaranashishoje ishyiraho n'iyi Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Uburere Mboneragihugu, aho hagaragara ko ibi byose mwavuze iyi Minisiteri ibifite mu nshingano. Ifite mu nshingano kurwanya ipfobya rya Jenoside. Ari nayo mpamvu mubona muba mwibutse namwe kudutumira, natwe tukitabira, kuko turasenyera umugozi umwe. Turi hamwe mu kurwanya iki gice cya Jenoside tugezemo kandi gikomeye. Ndashimira rero cyane GIRG yadutumiye kuri uyu munsi, umunsi nawo ukomeye ugaragaza nanone uburyo bwo kurwanya ihakana n'ipfobya rya Jenoside. Kuko nanone icyambere kigaragaza abantu bapfobya Jenoside babanza no kurwanya kiriya twita concept, inyito yayo. Muzi urugamba leta yacu yarwanye kugira ngo tugere ku nyito yumvikana y'ibyakozwe mu Rwanda ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Muzi neza ko inyito yabanje gupfobya cyane, biraruhanya, kandi na n'ubu murakurikira kuri ayo media bari abantu bafite ingengabitekerezo ya Jenoside baracyanga kwemera ko ari Jenoside mu nyito yayo, Jenoside yakorewe Abatutsi. Ngaho abavuga ngo itsembabwoko, ngaho abavuga ngo double Jenoside, Innocent yabivuze, uko abo babyeyi be nabo bahunganye aho muri ibyo bihugu hanze babivuga, bakanga kuvuga inyito nyayo y'icyakozwe. Uyu munsi rero mwadutumiyemo uratugaragariza nawo ni uburyo turimo tugerageza kurwanya ipfobya n'ihakana rya Jenoside. Mwakoze, mukwiye gushimirwa. Ubutumwa rero bwa Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Uburere Mboneragihugu ni ukubashimira, ni no kubabwira ko turi kumwe mu rugamba rukomeye rwo gukomeza gutsinda Jenoside yakorewe Abatutsi. Yaratsinzwe mu bice byayo biyibanza, turacyakomeza no muri biriya bice
aricyo navuga ko ari n'igice cya nyuma, nitugitsinda tuzaba tuyitsinze burundu. Ingabo za RPF nk'uko mwabivuze zaduteye ingabo mu bitugu, ziraturokora, ziduha igihugu gitemba amata n'ubuki, yabivuze. Ntabwo rero icyo gihugu tugomba kubona giseswa, ngo ayo mata n'ubuki biseswe tubibona kubera iriya fezi ya nyuma. Dukomeze dufatanye, ari abashakashatsi, ari abanyapolitike nk'uko mwakomeje mubivuga, twese dusenyera umugozi umwe, turwanye ipfobya n'ihakana rya jenoside. Ndagaruka ku rubyiruko nk'uko mwakomeje mubivuga nsoza, kuko urubyiruko koko nirwo maboko yacu. Urubyiruko kandi nirwo kuko rugaragaza ingufu muri byinshi. Ikindi nirwo rworoshye, rushobora kuyoba mu buryo ubwo ari bwo bwose. Ababyeyi turaha byavuzwe, dukomeze twite ku bana bacu, tubahe umurage mwiza w'ibitekerezo bizima, w'imibanire myiza, kandi koko dukomeze tuba-updatinga ku makuru, ku mateka y'Abanyarwanda. Usanga abagizweho n'ingaruka ya jenoside akenshi usanga aho tugana ari uguceceka. Tujya tubivuga niyo dusubiye inyuma mu babyeyi bacu, muri ba sogokuru n'abanyogokuru, bari bararuciye bararumira kubera ikibazo cya trauma. Dr. yabivuzeho, ikibazo cya trauma nacyo kidutera guceceka, ugasanga nta kintu turaga dutransmeta abana bacu gifatika. Noneho babandi bafite ipfobya n'ihakana, babandi bafite violence mu myitwarire yabo no mu mitekerereze no mu buzima bwabo, ugasanga nibo bakomeza ahubwo gutransmeta iyo myitwarire mibi. Uburere mboneragihugu burimo buragaruka muri iyo ministeri, burimo buragaruka muri leta yacu iturebera kure. Nitugaruke ku burere mboneragihugu, turage abana bacu gukunda igihugu kandi tubarage ubutwari. Ndumva ari wo mukoro twavana aha ngaha. Ababyeyi, namwe bana bacu, namwe rubyiruko, mube abana bumvira, niba ariko navuga. Ese kuki abahabwa uburere bubi babarusha kumva no gukora, kandi mwe muhabwa uburere bwiza, umuco mwiza, ugasanga ikibi kirashaka kuzamuka? Ariko ndashima ko no mu biganiro byose byagiye bihita hari uwagaragaje ko ikibi kidashobora gutsinda. Nubwo ibyo bikorwa byabo nabyo byavuzwe cyane, n'ayo magambo yabo mu kubasubiza hari ubwo dutera ubwoba cyangwa se umujinya, tugasubiza nabi, mugasubiza nabi. Hari uwabivuze, birashoboka ko twabikosora. Kuva byavuzwe nabyo tubitware mu mukoro. Njye nashobora gusobanura impamvu umuntu waciye mu karengane kangana kuriya, akenshi iyo yumvise abwirwa nabi hari aho babasha gukora nk'uko yabivuze, hari aho badukora tukareyajisa nabi. Ariko ubwo dutangiye kubibona, kujera emotion zacu, uwo nawo ni umukoro tugiye guhabwa. Dusome, ariko kandi tunitekerezeho, tunikoreho exercice idufasha kutareyajisa vuba vuba dutwawe n'amarangamutima. Mbese ibyo gukora ni byinshi, ariko twizeye ko tuzabigeraho. Ni byinshi. Abo duhanganye bafite, sinavuga ngo bafite imbaraga, bafite akenshi ikibi gikunda kugaragara, kikigaragaza nk'aho gifite imbaraga, kandi ubusanzwe ari nta nazo.
ntabwo ikibi gishobora gutsinda, ntibishoboka. Ubwoba n'umujinya w'ako kanya tubigabanye. Akenshi hari ubwoba bwaba buzanywe no kwibwira ko ubwo basutse icyo kijambo hariya kuri amamedia bashyiraho ibyo bigambo bibi, umuntu akaba yagira ubwoba ati banza noneho ibi ngibi bigiye kumvikana, amahanga agiye kubyemera, ugasanga tugiye kureyajisa n'umujinya n'ubwoba. Ubwo icyo kintu cyagaragajwe, baca umugani mu Kinyarwanda ngo ibuye ryagaragaye niba rikisha isuka. Ubu twicaye ahangaha tugaragara nk'aho turi bake, ariko nk'uko Perezida wa Ibuka yabivuze, ijwi rimwe rishobora guhita rikwira hose. Uko tungana uku nitujyana amajwi yacu mu buryo bushoboka bwose, aho twayanyuza hose, nibi tumaze kwiga byose tukabikurikiza, tugakurikiza n'impanuro z'abayobozi bacu, buri gihe ukuri kuzatsinda, ukuri guca mu ziko ntabwo gushya. Murakoze, nkomeje kubashimira.